yabujije nanone muri uyu mwanya muri uyu mwanya wa makuru kuri televiziyo ya mw tuti tv rero nk'uko bisanzwe dusanzwe tubagezaho amakuru atandukanye amakuru amakuru agiye abagezaho bimwe na bimwe bigiye bitandukanye rero uyu munsi tubazaniye inkuru ni inkuru ariko ni inkuru itari nziza nk'uko muri buyumve ariko nta kundi mu isi niko bigenda kandi muri iyi si turimo turi abagenzi iyi nkuru rero tubazaniye uyu mwanya ni inkuru ni inkuru y'akababaro ni inkuru y'agahinda ni inkuru mbese benshi yababaje cyane cyane kugeza n'ubu uyu munsi rero wo munsi habayeho guherekeza abana batatu bava inda imwe ni abana ba murabazi ni ba baguye muri ya mpanuka yabaye kuri iki cyumweru ku itariki makumyabiri n'eshatu kwezi kwa cumi bibiri na makumyabiri na kabiri rero iyi nkuru ni nkuru ikomeye cyane kandi ni inkuru ibabaje rero kuri emu daburiyu tufiti tivi nk'uko twabyiyemeje abakunzi bacu uyu munsi twabazaniye ubusesenguzi butandukanye kuri iyo nkuru y'uko guherekezwa kw'aba bana bava indi imwe reka rero dutangire inkuru yacu tubabwira ko bababwira amazina y'aba bana ni uko umwana umwe yitwaga si ku bwabo furuwi joseph undi akitwa shami si ku bwabo herifee si ku bwabo onore pa uwa gatatu yitwa si ku bwabo onore racine aba bana bava indiya imwe nk'uko twabibabwiye hari gukora ubusesenguzi kuri iyi mpanuka ndetse kuri ibi byago byagwiriye abanyarwanda kuri aba bana nubwo atari bo bonyine baguye muri iyi mpanuka gusa ariko tukaba dufite inkuru yo kuvuga kuri aba bana batatu furuwi joseph shami ndetse na onore rero aba bana eee reka tubabwire muri makeya uko bano bana bari ubuzima bwabo ndetse no tubabwire uko ikigero baribagezezemo ni ukuvuga ngo aba bana bapfuye ku cyumweru tariki ya makumyabiri na gatatu ukwakira baguye mu mpanuka y'imodoka yatewe n'imodoka yo mu bwoko bwa ko iyi mpanuka ni benshi twayibuzeho kenshi cyane ndetse abantu benshi cyane barayitangariye ubwo iyi mpanuka yaburaga feri imanuka ku muhima ikagenda noneho ikaza kugera aho bita ku kinamba ku kiraro ndetse ikarenga umuhanda nibwo rero yaje bana hitana vano vana rä modoka imanå ka imothoka ikimara kå manå ka eh, muo må mu, muhanda wa muhima ikagwa ku kiraro cyo ku kinamba ari naho abo bana bari bategereje imodoka polisi yatangaje ko abantu batandatu ari bo baguye muri iyo mpanuka barimo babiri bari muri iyo kamyo ndetse n'abo yasanze mu muhanda aba bana abana ba siko ubwabo bashinguwe kuri uyu wa gatatu muri iri rimbi rya rusororo nyuma yo gusezerwaho mu misa yabereye muri paruwasi ya Kabuga. kabgabwabo afite abagore babiri ari bo babyaranye abo bana batatu umugore mukuru babyaranye umwana umwe naho umugore muto ari nawe babanaga babyaranye abana babire ababana bose uko uh, batero mu gahinda kenshi si ku bwabo donati wabuze ababana be bose yashimye imana ku myaka mike yaramaranye nabo avuga ko uh, barangwaga n'urugwiro urukundo ndetse n'imyitwarire myiza yagize ati ndababaye kuba furuwi atazakorera igihugu nk'umusirikare kuko yahoraga avuga ko azaba umugenere ntakura abana bangiye bose bari baramaze kumbwira ibyo bazakora ayo rero ni amwe mu magambo donati ari wese w'aba bana yagaragaje ndetse yavuze mu gahinda gakomeye arakomeza avuga ngo kuki koko ibi byabaye kuri njye icyo navuga imana ibakire mu bayo aha rero niho yagarukiye ariko si ku bwabo yavuze ko abana be bapfuye bavuye gusura nyirakuru ubyara umugore muto akaba atuye nawe muri kigali abana bari bamaze iminsi bamukumbuye bamusaba uruhushya rwo kujya kumureba bari kumwe n'umugore muto yavuze ko bapfuye hashize akanya gato bavuganye kuri telefone bakamubwira ko bamukumbuye bamaze kumubwira ko abana be baguye mu mpanuka ngo yataye umutwe abanza abanza no kutabyemera yaje kubyemera ageze ku bitaro bya kacyiru nyakuru w'abana wari kumwe nabo ubwo impanuka yabaga we yavuze ko baje kumusura bari kumwe na nyina ku wa gatandatu ngo kubera urukumbuzi rwinshi biriwe bakina bishimana ariko kubwo kunanirwa abasabira ko barara bagataha ku cyumweru ati mw'ijoro ntahamagaye papa wabo musaba ko yareka abana bagakomeza gusinzira nta bukeye kuko bari bananiwe cyane kubera kwirirwa bakina bukeye bwaho nibwo bagiye kubategera imodoka bamanuka berekeza muri gare ya nyabugogo kubera urukumbuzi bagiye mu matsinda kuko bari baherekejwe na babyara babo bamwe bari imbere abandi bari inyuma mu kanya gato ngo bagiye kumva bumva ikintu kirakubise barebye basanga n'imodoka ihanutse ku kiraro ababyeyi bamanutse bajya kureba ko abana baba bahunze basanga imodoka yabaguyeho kari agahinda gakomeye rero kuri emu daburiyu tufifiti ti vi twakomeje kubasengurira ndetse nk'uko tugikomeje kubabwira uko byagenze uyu muhango wari witabiriwe n'abantu bato batandukanye bose bafite agahinda gakomeye barimo n'abayobozi mu nzego za leta n’iz’umutekano si ku bwabo furuwi joseph yavutse muri bibiri na karindwi shami si ku bwabo elve avuka bibiri n'icyenda naho si ku bwabo honore racine wari bucura we yavutse ku itariki yavutse mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri uwo rero ni we wari bucura muri bano bana bavukana uko ari batatu ngira ngo uko mwakomeje kubireba mu mafoto murabona ko abantu bari bafite agahinda gakomeye ndetse bari bari mu gahinda kuko ndetse gakomeye cyane abahageze bose bari bafite agahinda n'akababaro nawe urabyumva kuba uri umubyeyi ukaba ubuze abana bangana gutya kandi ukabuburira rimwe ari batatu urumva ko ari ibintu byari bikomeye kandi bigoye no kubyumva ntabwo byoroshye ariko nta kundi niko byashatse kumera niko byashatse kugenda buriya imana niyo ibizi reka rero dukomeze twifatanye n'uyu muryango wabuze aba bana ndetse n'undi n'abandi nabo babuze ababo muri ino mpanuka kandi dukomeza kubihanganisha kandi dukomeza kubabwira yuko intosi turiho atari iyacu twese tuzataha ariko turasaba abantu rwose gukomeza kwihangana ndetse tugakomeza no gufata mu mugongo kuri uyu muryango murakoze rero ubwo nibwo busesenguzi twari tubafitiye kuri televiziyo ya yacu ya emudaburiyu tufiti tv tuzongera kandi dukomeza kubagezaho ibiganiro byacu bigiye bitandukanye ahubwo turabasaba kugira ngo mukomeze mubane natwe mukora sabusurayibu ndetse mukora layike na komenti kugira ngo turebe ko mwakomeje kudukurikirana murakoze rero naho ubutaha cahocaho